Ibihe byiza kuri wowe dukurikirana gatanu kuri gatanu. Ikiganiro cyose dushyizeho ukihutira kujya kureba, uba ukoze akantu k'inyamibwa. Aya ni amakuru rero, aya ni amakuru ndi kugira ngo nzane hano hanze, yari ari mu bwiru. Amakuru yari ari mu bwiru ataramenyekana, ndagira ngo nyazane. Ariko sha Musinga we, Musinga wamuzanye nanjye nkamuzana, bora bara wamuzanye sha Musinga we, nanjye nkamuzana. Ikintu utari uzi ni uko aba basitari bo mu Rwanda njye nagiye nkabakurura neza, nkabazoominga bro, nkajya mu bwana bwabo, nkazana amazina babahimbaga, ya mazina bakujije umuntu, ariko bakura baba bari kuvuga story zabo z'ubuzima, ayo mazina ntibayashyiremo. Bro, tuza nkubwire. Ikindi kandi rero, uyu muntu niko Jessica wa Mipangu, umwami w'abagore we, uri mu bikisha we na Semuhungu. Jessica wa Mipangu na Semuhungu hari akana bagiye kwinjiza mu mwuga w'ubutinganyi. Bari kubanza kugaforomata ngo bafungure butu, ngo nikamara ngo kumenyera, ngo kazaza kuri iyi mihanda ngo bagakoreshe konti. Bro, bro, ayo makuru ntabwo mwamuzi ko ahari amakuru ari mu bwiru. Ndagenda nyazana gatanu kuri gatanu. Operasiyo munzanire papa, ni operasiyo munzanire bro. Bro, Bijiyobija nawe geregwari ngo ari gushyirwa mu majwi, ari gushyirwa mu majwi ngo ko hari akana ngo yaba ngo ari kugigira ngo buhoro buhoro. Reka tudatinze rero, twihute kuri aya mazina. Urumva ngaruke n'indi nkuru mbabwira nyuma. Niko sha, niko Nyakiso, izina ko arikuzije umuntu, Kanyabugande warisize he sha? Ko baguhimbaga Kanyabugande, izina Kanyabugande warisize? Nkureke, nkureke Kanyabugande we, reka nkureke tugende. Bro, bro, twagiye ku bahanzi, twagiye kwa ntuza. Oya, reka dukurikize kwa Semuhungu. Niko Semuhungu, izina cy'abakobwa, ko ngo uri umwana wakundaga kwitera utuntu ngo tw'udufondeta, iryo zina warisize Semuhungu? Uri kunyumva cyangwa wavuniye ibiti mu matwi? Iryo zina rya cyabakobwa warisize he sha? Warisize he? Bro, kankomeze kuri mugenzi wawe, kuri mushuti wawe, nako mushuti wawe Jessikizo wa Mipangu, wa Mipangu Kidumbari, izina waritaye he papa? Niko Kidumba, izina ryawe waritaye ku izina rikujije umuntu papa? Bro, Kidumbari, izina waritaye? Niko tukuveho se? Reka nkuveho. Niko Bruce Melody, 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 nguhamagaye kangahe? Nguhamagaye kangahe? Izina Swaga warisize he? Izina Swaga warisize hehe? Iryo zina uri kantu bari kwitiye? Uri kantu bari kwitiye Swaga, ngo usetse abantu imbavu zikenda guturika. Bro, ntabwo nshaka kugutinda, erekanye kwa Aga Promoter. Abahungu batatu babwiye ko ushonje mu Niko ijoro sha rimwe, ibyo byo nawe niko guha Aga urabirya gute? Aga Promo. Mwaretse Ndahita nza ubukuri. no ku mugore wawe Miki. Niko Aga, izina Bihehe warisize he sha? Izina Bihehe warisize he? Izina ko hari irikujije umuntu, izina uri kuryambura mu bintu bigenze bite? Oya, oya, reka nanjye nkuzane. Nabwiye Musinga banzanire, namuhaye urutonde arabyanga, ariko reka mbazane. Niko bro, izina Bihehe ubonye atari ryiza se? Reka dusimbukire ko, oya, ayo mazina ni muyakomeze. Reka dusimbukire kwa Miki. Niko Miki. Mutabaruka. Miki, nguhamagaye kangahe? Miki wa Aga, nguhamagaye kangahe? Izina Nyirakobwa warisize he? Warisize he? Warisize he? Ko aribyo ndi kukubaza. Ariko sha nyamara mumara gukira mukibagirwa. Niko. Izina Nyirakobwa warisize he? Warisize he, sister bro? Iryo zina warisize he? Eh? Tugende se, tugende. Ha, reka twikomereze. Niko se niko Papa Cyangwe ngo ni drip fada. Niko Papa Cyangwe, niko izina Gashuhe warisize he? Izina ko ari irikujije umuntu, izina Gashuhe warisize hehe? Warisize hehe, papa? Ariko hari ukuntu wakora umuziki, indirimbo yawe kurangira ugashyira ngo shuhe. Urumva bitaba ari byo? Ariko izina shaka warikujije umuntu, uri mu biki? Wagarutse? Niko Gashu. No competition. Nikomerezaga nkuveho se, ngo nkuveho njye ku rundi. Reka nkomeze. Niko wowe sha, nikomereze. Niko sha, niko Mico the best, Mico the best, Mico the best. Wambabariye, wambabariye, wambabariye ukaza. Izina Gikwavu warisize he? Ngo hari ukuntu ngo mwakinaga umupira, ngo ukajya mu izamu, ngo muri gukina umupira muri karitsiye, ngo icyo gihe ngo bakwitaga Gikwavu, ngo wari uzi kwiruka cyane, ngo ku buryo ngo byari bikaze, ngo ariko izina Gikwavu ngo ni iryawe. Bro Mico, izina Gikwavu warisize he, mwana wama? Kwavu kandi ntabwo kajya kakora hit. Mwambabariye sha, wambabariye iryo zina uri kuritera iki? Eh? Niko nkuveho, mfite urutonde. Niko andiba umuntu, nguhamagaye kangahe? Nguhamagaye kangahe? Izina Kenzo warisize he? Niko izina Kenzo warishyize hehe? Warisize hehe? Sha, sha, rwose koko ko iryo zina numvishe ryari na ryiza. Izina Kenzo warisize hehe? Nkuveho se, nkuveho, nkuveho. Niko reka dukomeze, reka dukomeze. Niko wowe ushaka, niko muvandi, niko dogite Nsabi we, Nsabi, bimeze bite? Bimeze bite? Umeze neza? Niko Nsabi, izina Cende waritaye hehe? Izina Cende warisize hehe? Mbabarira umbwire, izina Cende warisize hehe? Ntabwo ushaka kuhavuga? Eh? Sha, izina muvandimwe, izina kwa riri kujije umuntu, muri mu biki? Ahaha. Ndacyabashaka ngo mbashyire hanze ayo mazina mwagiye gutaba. Muzavuge ko muzaze muvuge ati: "Njye nitwaga runaka, ariko izina ntabwo nkigitwa." Mu gihe utarabivuga, papa boro, tuzabazana ayo mazina. Mu gihe mutaravuga ati: "Oya, njye ntabwo nkitwa gutya," boro, tuzabazana. Agapromota we ari kwiha amapeti ngo yize i Butare, ngo muri kaminuza iyihe? Boro, niko oya, niko ayo mapeti uri kwiha wabyihoreye, bro, wabyihoreye. Jezikezo wa mipangu nawe we na Semuhungu kariya karamushatse, mwakareka papa bro, mugabanye, mugabanye papa. Reka nicomokere ja, reka nicomokere papa, azaniye utuntu tw'ubwenge. Ayo mazina, operasiyo munzanire, ndaje mbazane. Ariko mbashishikariza gukurikira, gutegereza ya content yacu yitwa Life Circle or Life Circle. Ciao, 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 ciao. It's your boy Kabomfire.